Haleluya! Mutima wanjye shima Yahwa. Nzajya nshima Yahwa nkiriho, nzajya ndirimbira Imana yanjye ngifite ubugingo. Ntimukiringire abakomeye cyangwa umwana w'umuntu wese utabonerwamo agakiza. Umwuka w'umuvamo agasubira mu butaka bwe, uwo munsi imigambi ye igashira. Hahirwa ufite Imana ya Yakobo nk'umutabazi we, akiringira Yahwa Imana ye. Ni we waremye ijuru n'isi, n'inyanja n'ibibirimo byose. Akomeza umurava iteka ryose, aca imanza zitabera zirenganura abarenganwa. Agaburira abashonje ibyo kurya, Yahwa ni we ubohora imbohe. Yahwa ni we uhumura impumyi, Yahwa ni we wemesha abahetamye. Yahwa ni we ukunda abakiranutsi, Yahwa ni we urinda abasuhuke, aramira imfubyi n'umupfakazi, ariko inzira y'abanyabyaha arayigoreka. Yahwa azahora ku ngoma iteka ryose. Imana yawe Siyoni izayihoraho ibihe byose. Haleluya! Zaburi 146.